baba yarataka sibyo kandi gutaka ntivuga ngo warusimbutse igipango sibyo wanatsikirukagwa aha muri iyi mbuga wananyerera kuri iyi karo ukagwa urumva ubwo uzabitwemeza uzatwereka ifoto amanuka hejuru ku gipango hejuru niwe tuzavuga tuti kuko avuze ibintu bifite prove aho kusanga umuntu yaguye ukavuga ngo yari yuri igipango mere iyo video tuyibonye none twagaruka hari ukundi kuntu uri kuvuga kuki iyo video uvuze tuyibonye twagaruka none wahinduye imvugo ahubwo nayihindura ahubwo nayitamba ahubwo nayitambaza nayitambaza uwo watumye yurira yamushakaga wiki cyane waba wiyurije ariko kuko nuko mvuga ngo umuntu yamugose ngo imbere n'inyuma ngo agira ate nabyo nuko muzu uburenganzira bwe naba mugose none si byo muwamuvuga nibi ngo abantu ngo kubakatuma ngo yurira umuntu se watuma wurira ninde ninde mu byukuri oya niyo mpamvu nyine oya niyo mpamvu nyine nkubwira ngo ibyo bavuga si byo ntabwo ari byo ninde muntu se watuma yarari muri siporo oya ni yarari muri siporo agenda anyerera kwa gwino ndebe no ariko se kubera icyo ariho mu precise yenda abana hahuriye mu muhanda bagira ese ariko se abantu iyo bari muri nuzi imwe mu kazi kamwe kuki mushaka kuvuga ngo bahujwe n'ibi n'ibi ntago bimuhari ku uwabandi ushaka gusanga hari uwo basigaye babana ari we yemeye ko ari umugabo aho ngaho rero aho uribeshya cyane aho uribeshya cyane ntago bishobora kumuha uburenganzira kabone niyo yaba bimeze bite ntago byamuha uburenganzira bwo kwiyitirira umugabo utari uwe ahubwo ni ukuvuga ngo na wenda yabonye uburyo yenda uwo bakorana mu kazi ahuye n'ikibazo ahita yumva agize agahinda gatuma ashobora guhita asubiza vuba vuba kugira ngo ubufasha bukenewe buhite buboneka ku kanya ariko wasanga inshingano zo kuba umugabo azuzuza inde usabe ibyo se ibyo se kandi wamwana we ariko uyu mwana ni mubi uyu mwana akundi urakijijwe uri umupaganure none se inshingano ze wa ko ari inshingano z'umugabo ni ugutunga urugo sibyo ukita ku mudamu none se arita kuri uriya nuwe ntabwo ari uwe kaho kandi rero sha unjyanye kure mu bintu nazi ibyo bintu naba mbizi ubu ngubu ariko abanyarwanda muravuga we igihe cyose ufite imbaraga abantu bazakurwanya ubu maze kubona no muri sosiyete aho tugenda iyo ufite akantu wabonye abakurwanya ba benshi abakuvuga ba benshi abagusenya ba benshi abashaka kukwica baba benshi mbese intuza isi tubayemo ntawishimira ko ndatera imbere barabyishimira ifite miliyoni y'abantu iriya miliyoni y'abantu yifitiye yakwica cyangwa ikagukiza igihe cyose ufite aho wageze umuntu azaguhimbira umuntu azagushyiraho kese umuntu azakubona ucira gufotore umuntu azakubona unaryamye uri muri siporo avuga ati byagenze ukundi ariko ntuvuge yago yagwa mwihoreho nakanzeho kwa yago nakanzeho kuko ni ubuzima nta yindi piyesi ingingo zawe uko ziri n'imana yaziguhaye iyo basannye urundi ububabashye sibyo babazwa n'umuntu kandi ni ukuri sabe njyewe nta kibi kenzi numvisha yari abavuze ngo hari n'ibiganiro umwe mwakoze muvuga ngo navuye ngo ku isimbi ngo kubera ngo biki n'ibiki njyewe ntaho ngo navuye ku isimbi ntabwo navuyeho ibyo bintu mwagiye mutangaza ntabwo biri byo murambeshyera nabyo nababwiye mbivugira sabe nta kibazo na kimwe n'ubu ku isimbi nasubirayo biterwa n'akazi kanjye mba nifitiye ngira n'abanyandikira kamaze ngo kuki ntakijyayo ngo aho ntiwashwanye ntabwo nashwanye nawe nta kibazo nagiranye nawe itonde gato
Reka twongere tubasuze abakunzi bacu bazamuka TV ndetse na Nkuba TV aho muherereye hose nizere ko mumeze neza Imana ikomeze ibaho umugisha abakoze subscribe turabashimiye abatarakora subscribe namwe muduhe subscribe no munsi rero turi kumwe na Bishop Brigitte Bishop mumeze mute ndaho shawe harya ninde pureze urasa neza kubera Imana nagize akanatera ka DPR ewa nakana akabaro kore kabisa oya na uyu munsi nabwujuje kanate karasa neza bye ameze mute turakomeye uyu munsi ni kuwa mbere turacyafite amavuta yo mu rusengero amen haleluya kadusenge Imana ishoboye byose Imana ivuga bikaba bigakomera ducishijwe bugufi n'imbaraga zawe kandi tugushimye ko bwakeye turi bazima dusengeye n'abakiryamye ngo bahabwe umugisha wo kubyuka ari amahoro utubambira amahema nk'Imana uturemberera imbere kandi utugote iburyo n'ibumoso utubere insinzi n'umutabazi mu izina rya Kristo amen bimeze bite hano tunywa amazi amazi ngo ni ubuzima Ya nabwo yakunzanye ko ntakunda amazi. Minsi yose mubonanya nywa mbangira ngo ndeye ko nuzuza nyine ubwo buzima. Ariko sinyakunda ndahatiriza pe ariko nyine ndobrije ko ngomba kuyanywa kuko ngo ni umuti w'ubuzima. Nanjye niyo mpamvu ngo umwe ubona nsoma ariko umva afite ari uko angana kugenze kuyamara. Ari urayamara. Ndayamara. Ndayamara ndagumye nsomeho gahoro gahoro gahoro. Ndayuzuye wayaretse. Umuntu wundi ngo agomba kunywa niba ari litiro eshatu ngo ku munsi. Eshatu ariko ni nyinshi. Agasuku kuwazibika he mu nda koko. Ni nyinshi rwose sinzi ko njye nabonaho nzibika ni nyinshi cyane. Ariko niba wanywa imwe cyangwa ebyiri ziba zihagije. Njye niyonywe agace k'ilitiro nshima Imana. Tavuga ngo mana wakoze uko amazi si aha mere na se nanu zufite enyeze arabantu nabonye bari kuza mu biruhuko naha ahubwo se uku kwezi kwa cyenda ko nta mukiriya winjiye muri yamazu yanjye muri hehe harimo ibikoresho ntabarimo nibaze muze kuri iyo nimero muze ikindi naje nenge kubabwira ni igiki Hariya ni igiki nengiye kuvuga nyibutso. Myaka si ikintu. Myaka si ikintu bure. Iyo ni imyaka. Nengiye kubabwira ngo bakande kure ni kuva nazamuka. Nibyo numvise twari twabisize no gushimira abakunzi bacu erega nibo bacu. Tugira ngo reba dukandireho nyine ku nzogera bakoresha na comments. Kugira ngo nyine bigumye bizamuka. Gusuka dukandiraho gusaba banaduteza imbere no mu bikorwa byacu. Ibikorwa byacu byo bagomba kubikora uko bishoboka byose bakishyura nyine tukabona uburyo bwo kugira ngo twibeshe. Abantu bacu tugomba no kuba turi kumwe. Tugomba no kuba turi kumwe. Ubu ngubu nko muri ariya mazu yawe harimo nk'umuntu ukurikira azamuka. Ari urimo. Njyewe rero nigeze gushyiramo hari umuntu wari urimo njyaga kurikirana azamuka yanjye. Ariko umuvuze bantera amabuye bakavuga ngo ni umupagani kandi yarayikodeshanyira n'amafaranga menshi ndagusuhuje ahure umupagani se ibyo ni ibiki bahita avuga ngo bishop yashyizeho umupagani kandi business ni business sari umuntu utemerewe kujya mu nzu nta n'umwe utabyemerewe nta n'ubwo nshinzwe kumenya n'ibyo akoreramo se ni urusengero oya ntabwo ari urusengero nta n'ubwo ari urugo rwanjye nahamo aba ari igipangu cye yinjiramo ni igipangu cye asanga mibi asangamo ibikoresho byose uburiri bwiza asangamo kwizine nziza intebe za salo saramanje amazi interinete kanari prise byose abari urugo rwe umuzamu akingura yinjira z'imodoka ye ubundi abari urugo rwe udashinzwe no kuvogera cyane rwose umuntu yagwaye amafaranga ye nagwaye eshaba yayamashye nawe yari yayamaye ameza abiri meza byimbya byibushye kuryo abarebana wubahwe
gatumushimire ndamushimire akabantu bahindura ibitekerezo bamwe kantu kaba gatumye tutamuvuga eh kugyango abakirira data bango nako tuzaso abanyamakuru baramushatse baramubura kandi nge narinza wari kuko yarari mu mazu yanjye Nino mwana mwiza. Nabonye kuri zamuka mu gihe twari twaramubuze. Eh yanyiyereye ikiganiro. Ari no mwana mwiza. Umwana mwiza. Nta n'ikibazo kiwe. Yanamfatiye n'inzu neza, isa neza. Ubwo se ahubwo nuko yiguriye indi nyine yigiremuye. Anaribi wayariye. Aya yariye. Ahekenye. Eh ya ubungu barokore bayashaka kwitafa. Kwa yo ngarema ba diamond ngo ariko barokore mana nyagasane. Ada amafaranga bamo ama diamond ubundi abameza. Amafaranga asagira ba diamond. Amafaranga asagira ba diamond. Ariko ransetse. Amafaranga asa amafaranga ra. Ayo ngaya ama diamond mu yanyihere. Ahubwo yarabuze. Yarabuze. Amafaranga ryarabuze sha. Se urabizi. Ah. Wengo nta nshingano ugira. Zimwe se ebyiri se ni nyinshi nsigaye ndwaye indwara yo kwibagirwa abakunzi banjye mumbwira ikintu kivura kitari sezame kuko ndazifata kwibagirwa bije vuba eh bije vuba kubera nyine stress ubwo ni stress aho eh ndibagirwa cyane icyo umbwiriye hari iyo ngarutse manakibagirwa ngomba gukoraga sport sport ndayikora aya ndayikora no modoka njye abame imyenda ya sport ukora uwe bwoko bwa sport ndagenda namaguru yanaga ari sport eh sport ni iyi sport no kujya muri gym ukishyushya ukanyonga akagare ikese kujyayo ari ibyananiye kunyonga akagare ugarura imbere urya imbere usubiza inyuma gutya ha gusubiza inyuma hari no kugarura imbere garura imbere nago ngiye byemeye urabona kuri ukuntu umuntu anyonga igare irigenda none no gusubira inyuma aha nibyo byakunanye Eh wi urumva uburi uba wicayeho nyine. Kanyonga usubiza inyuma none wakavuga ngo garura n'imbere nyine kubwo sport y'imbere. Wapi biranga. Urakwama. Eh anaka. Ewo shangere ya byaji mu byarana n'ibindusha imbaraga. Oya ari utuntu tworoshye ariko bakora twitwa aerobic. Niyo mpamvu akoze ayo matuza nibyo jyamo. Oya nibyo abantu baba mama n'abakobwa bajyango nyine bamere neza bagabanya stress. N'utuntu tuba tworoheje. Ahubwo uzashaka umukoci. Mukoci. Okay, abakoci mwiyandikishe musaba kazi. Abakoci nibigaragaze. Nibigaragaze basaba. Abakoci tumenyane. Akose bure. Oui. Iki cyumweru byagenze bite? Muri iki cyumweru? Eh. Muri iki cyumweru. Cyabagiye mu kimaso. Oya, aya mu kimansoro, usika amashuri ariko yatangiye. Nese uriga? Mfite abana biga. Aya cyenda abana biga mfite n'uwatsinze noneho ubu ugiye nk'iyo kuri kamera bakare umwana w'imyaka itageze no kuri 25 uvuga ko afite abana ngo watsinze oya ariko iyo ufite abantu abana babavandimwe abarabawe giri bintu ufasha barabawe se sa barabawe eh harya ubu watangiye gufasha abantu ako cyane ako ntuzategeze ko bakugirira neza oya eh wagire neza kugirira neza nakubwiye ko bitabaho aya nago nabitegereza kubavandimwe aya je wundi ndimo kurya utubuto dukaratse bare ubwo nesubiye inyuma yabambwiye ngo twongera ngo kwibuka niyo mpamvu nibutse izina ryawe utuntu ngo twitwe tuyuzi two mu madegede utuyuzi two mu madegede ngo dutume umuntu yibuka eh ngo dutume umuntu sinkwibutse se ase baraturya tukajya mu bwongo ngera ari ibintu najya numva bijya mu maraso none se amarasa gakubita kazamuka kagera mu bwongo yagera ibintu umwanda wose ukavayo wakubuza kwibagirwa usura aya na mwanda ufite uzu umwanda uburiyo no gutekereza na ibi nibi byananiye ibi nibi nabigeraho ne bimuni niho mwanda wa mu bwongo bw'umuntu niyo stress ako nibyo bigaragaza abantu ni ibibazo ibibazo banze ari wo mwanda wo mu bwongo bigaragaza abantu bateye imbere ubundi byo ngibyo eh tatuteza barere nange uvuga abantu abaki abahetazi aba abedomu mere muri iki gitondo ni muri iki gitondo rashize iminsi iki gitondo oya naga ari muri iki gitondo abwo muri iki gitondo nuko ari bwo nkusuye Karebo iri gusakaza. Eh? Ari video yasakaye. Usa sha mwana ugiye kunzanira ibiri muri uyu muhanda. Se kari byo natwe turi ku muhanda. Mwabyiworeze. Kubira ari ubuzima bw'umuntu. Aya. Ubuzima ariko se no kubivugaho ni ikibazo.
Regana bo bavuga ku bandi. Eh. Mm. Arabeshye. Nago mbeshye. Nago abajya bavuga ku bandi. Baranasesera aho. Ayo arabeshye. Eh, gukomana baranasesera. Arabeshye pe wapi? Mm. Kandi rero nta munyamakuru utavuga ku muntu. Nge siko ntari umunyamakuru ko ntari bumuvugeho. Nago uri bumuvugeho? Mm. Turavutoya turavugaho ubwo ni utangiye kujya avuga abantu ari mutoya abo uzabyara bazakwigiraho bajye bapararaza ya video ninge wayishize hanze ya video ninge wayishize hanze ntaga ari nge yo iyo video niye ni video iri kuvugwa ko ari sabe ariko bitaremezwa neza uko nyirayo yabihakanye inda bihakanye sabe ubuse mwamubonye abahaye interview kuri Twitter. Eh, kuri Twitter yabakanye katariwe. Eh. Ka twemere nyiri umuntu nyirabye ibyo yivugiye ubwo niko kure. Nese se wabonye? Nta yibonye. Nese wabonye ari nduramo. Ntago munsi. Ntago nzi. Wabonye sangande. Ariko se ubwo mutari wa nambaza ngo ni yande ubundi ninde ushinzwe ubuzima bwe. Mhm. Ninde? Ariko rega turamukunda tuba tujya turebere hamwe twibaza se muramukunda umuntu yavunitse muramukunda mwamukunda mukajya ku wundi se mwebwe gukunda umuntu nuko umugendaho se we ntafite uburenganzira bwo gusurana no kugenda no gusimbuka se bipa si uburenganzira bwe ya wundi se niki kibabwira ko yasimbutse mwabonye mwigeze mubona ifoto yo mu birere nsemere hari ahantu ko nta nimyobo twabonye araryamye yaratsiye tsikiye kweki se ni kweki sutatsikira ushaka gutsikira ushaka gutsikira ugenda n'amaguru uri muri siporo ushobora kugongwa n'igare cyangwa na moto byose birashoboka bigahita kandi byiruka bikagenda ariko ntabwo wavuga ngo umuntu yasimbutse asimbutse se wamubonye asimbuka kandi baramubonye hari abantu bamubonye ngo yatinye guca kuri gate ngo hari hari abantu benshi ashaka kuna abantu bavuga bakaba bakubyaza n'utabyaye ariko ibintu byabaye babigomba kuvugwa bishop ikibazo ntago muzi niwe byabaye kubona ngo umuntu yaguye wende ikintu tutazi tutahamya ahubwo ukuntu umushira nubwo umuntu ari muri situation y'uburwayi umuntu afite ikibazo cy'uko arwaye ari kugenda simbuka namwe muravuga amagambo aho mwavuze ngo pore aho mwa bibiri yavuga ngo mubabarane n'abababaye mwishimane n'abishimye ako mwebwe mu gihe umuntu ababaye ahubwo mwebwe murimo kuvuga tu ubu icyo kuvuga n'icyo kumbwa ngo pore twakamusengye aho cyane ahubwo ngiye we bamuga nti ubuze ukantu kuburwayi kunaherukaga rwaye arembye byagenze kuri iki byagenze gute cyari harimo ka clinic yaravuye cyari si byo ndabizi asimbuka nyine n'ese umuntu uko twa tuzikarwaye ngo yaheze mu buri n'ese yinda aba igihe yashyiragaho message kuri Twitter se buri nyine ni ukubera nyine yari yamaze kuvunika oya yabishyizeho mbere urumva yatagaje uburwayi afite rero ntago ibyo biba bireba umuntu uburwayi bw'umuntu n'ubushaka kubyuka n'ubunangire batwicanye gutya ndarwaye ko rwaye umutwe cyane rero ushobora kumva urwaye n'umunaniro karuhuka ukabwira abakunzi bawe uti ngiye kumara igihe ntaboneka ariko uburwaye budashobora gutuma udatembera uburwaye budashobora gutuma udakora siporo uburwaye budashobora gutuma udasura abantu birashoboka ariko ngiye mpamya ko iyo ari life yiwe nta n'impamvu zo kumufata video nta n'impamvu zo kumugendaho nta n'impamvu n'umunyarwanda nk'abandi kona kufata video nta kibazo kirahari ubuse wabuye mfata ushaka wiki umustari nkuriya ubuse kuva uno umustari no kumubuza ku guciwa umuso ni buryo imbere n'inyuma cyaze mere nakubeshye nange nkasabe mubonye yoriyamo kugipanga ari gusimbuka namufata video pe bikakumarira iki se bikakumarira iki abantu bakagizukura abantu se babibona babibona nyene bakabibona ko nawe nyina ari umuntu w'umurara ubundi se muhamya ko iriya video ari muranamuzi turamuzi sa muzi ye mwigeze mumubona ku kuri kamera ah koko abuze ni utamuzi wamubonye mubonye ku twagiye gushyingura inzahuke ariko tubuza gufata video y'umubiri ntabwo ari we wabonye
abonye mu cameraman we naya sabesa era camera ko afite mu cameraman na gwa camera n'umunyamakuru ubwo ntabwo ari we wabonye abonye mu cameraman umunyamakuru se sajya kuri tele gushaka amakuru hari nago yaragiye gushaka amakuru yagomo anu nkare ya sabiyo yereza mu cameraman nago arujya nago ari we wabonye rero yiyamiriza kari we mere kuri kuvugira sabe kumuvugira nta nicyo binantwaye uramushigikiye kuvukwirwa ngo mu rugo rw'abandi kiwe nanamuvugira ariko nuko nge nanamuvugira ntacyo bitwaye nuko ntacyo bitwaye kuko ntacyo mfa nawe kandi n'ubuzima bwe ni life ye hago jinzwe nta n'umukanye mugenda mu bantu nk'isereri iyo mugenda mu mubiri w'umuntu nk'isereri inshuti yawe yasenya urugo rw'abandi koko ukayirebera kabana n'ishigikiye ariko reka nkubwire mwamu navuga n'ibintu mutazi nge nagiye ngira amahirwe yo gukorana na Sabe nagize amahirwe kujya mbona umudamu we Sabe akundana n'umugore we 100% Sabe akunda umugore we Sabe akundana n'umugore Sabe akunda urugo rwe ibyo rwose byo ni ibintu nagiye mbona nk'umuntu twagiye tubasha gukorana mu biganiro kuba rero mwavuga ngo yasenya urugo muribeshya cyane muribeshya muribeshya bikomeye muribeshya pe muribeshya Sabe akunda urugo ariko ashobora kuba akunda umudamu we kuko hari abantu bagiye bavuga ati kujya muri biriya bintu n'ubundi ucyambaye impeta Sabe akunda umugore we Sabe akunda urugo rwe Sabe akunda abana be rwose ku rugo rwe ni don't touch cyo nyikubwire kuko nagiye mbasha kubabona bombi rimwe na rimwe rero ko mwavuga ngo yagiye ngo ajya gusimbuka ngo bipango ngo ajya ate yari muri siporo asimbuka igipango oya ashaka ko yaragendaga gutyo mu muhanda akukwiriye umurebye ukamureba platform yiwe mukareba uburyo ahagaze umuntu ari umuntu wajya gusimbuka igipangu asimbuka igipangu se habaye kandi yaragisimbutse ariko wigumya kubishinja kuko ni waruhari se ahubwo reka twibaze yasimbutse igipangu byagenze waruhari se kuko kugisimbuka bwo yaragisimbutse ese ubundi waje kumufata agisimbuka we yaje kwenda iki yaje rero se umuntu yasimbuka igipangu wabonye ukuntu yari yabaye atabasha no kweguka ubuze warwaye shaho karemba kweguka utazi umwanzi asiga umubiri ya byeho rero oya mere utambwira ibyo bintu ndaza umwanza siko umubire hari abantu baje kumwegura n'abantu bari bamubonye kuko yaranatatse n'abari mu gipangu barabyumva umuntu wese ubaba yarataka sibyo kandi gutaka ntivuga ngo warusimbutse igipangu sibyo wanatsikirukagwa aha muri iyi mbuga wananyerera kuri iyi karo ukagwa urumva ubwo uzabitwemeza uzatwereka ifoto amanuka hejuru ku gipangu hejuru niwe tuzavuga tuti kuko avuze ibintu bifite proof aho kusanga umuntu yaguye ukavuga ngo yari yuri igipangu mere iyo video tuyibonye noneho twagaruka hari ukundi kuntu uri kuvuga kuki iyo video uvuze tuyibonye twagaruka noneho wahinduye imvugo ntabwo nayihindura ahubwo nahita mbaza uwo watumye yurira yamushakaga wiki cyane waba wiyurije ariko kuko nuko mvuga ngo umuntu yamugose ngo imbere n'inyuma ngo agira ate nabyo nuko muzu uburenganzira bwe naba mugose none si byo mwamuvuga nibi ngo abantu ngo kubakatuma ngo yurira umuntu se watuma wurira ninde ninde mu byukuri oya niyo mpamvu nyine oya niyo mpamvu nyine nkubwira ngo ibyo bavuga si byo ntabwo ari byo ninde muntu se watuma yarari muri siporo oya ni yarari muri siporo agenda anyerera kwa gwino ndebe no ariko se kubera icyo ariho mu precise yenda abana hahuriye mu muhanda bagira ese ariko se abantu iyo bari muri nuzi imwe mu kazi kamwe kuki mushaka uvuga ngo bahujwe n'ibi n'ibi bari kumwe muri siporo se buri amwana reka mwe ware ndumva uri mu ruhande rw'abahetaze kamwe oya reka twe tuba dukotinga ibintu byagaragaye ahabwo nk'uko uri kuvuga ngo ntagari we mira video twabonye ntabwo ari we nyine muramuzi se ahubwo muramubona etse amafoto mugenda mubona mwamwamona face to face kandi twaramubonye twirwa tumubona
ahubwo yenda wowe wirwa umubona ufite aho umubona ngiye cyo mbasho kukubwira cyo ntajya nkubwire ko ngiye ntabwo ibyo mifata nk'amagambo mfata nk'amagambo ngakunda urugo rwo mu rugo rwe madame we ntago bimeze ubu bimeze bite kaho ndonumva ngo amaza ngo mu rugo rwe ngo bimeze Je ne sais pas si tu es un homme. Aya ibyo turabyemeranya akunda urugo rwe turabyemeranya ahubwo niba akunda urugo rwe ko hariya ngeri yakoreye impanuka ura umukobwa wo mu mpanga umugabo uriya umugore ko tumuzi kandi atari uriya oya yamwiyitiriye niba yabitinyutse akabyikereza ururimi rwanyereye aya rwaba rwanyereye ntabwo aruwe Mugora asabe ndamunsi naramubonye nabwo aruwe afite n'umugore mwiza pe afite umudamu mwiza afite umugore mwiza rwose unitonda umwana mwiza se ura n'umugore we koko ntago ari umugore we uwe mugabo se nago mu munsi ejo nibyo nasebura nago twabiheraho tuvuga ko ari yindi relationship iri hagati yabo kugeraho umuntu yemera ko aya buraya yabikoze kugira ngo yenda bitume haboneka ubutabazi mu buryo bwihuse bw'abantu baraho babashe kubafasha babone ko ari kumwe n'umuntu mu ruhande rwe uri pati y'ubuzima bwe noneho naya kubutabaza aho buhite bwumvikana ariko ntabwo yatinyukanwa n'umutima we w'imbere ngo abyemeze ngo ni umugabo wese waheye yatemera ko ari umugabo we ntago yari kuva hariya nabutabaza none uburyo bwo kugira ngo buriya iyo ugira ngo ikibazo cyihute kirangire ushobora no kuvuta ituva indimwe kandi mutava indimwe kugira ngo abantu bahite bagira vuba bumve utabaze byumvikane ariko ndushobora gukoresha ubwo buryo ariko bishop uburyo bwo kuvuga ngo uyu ni umugabo wanjye kandi atari umugabo wawe no buryo bukomeye cyane ushaka ubufasha ushaka gukoresha iyindi nyito uyu muntu inshuti ni ikintu gikomeye kandi inshuti mukundana mu bihe byose iyo umuntu wawe mubana mu buzima bw'akazi ka buri munsi mu bintu bitandukanye agize ikibazo nawe ushobora kugera shoke ku buryo umuntu ashaka kubaza ukaba wahuba kugahita usubiza icyo utatekereje ariko mu by'ukuri ntabwo ari uwe ntabwo ari uwe nawe nibaza ko karakani yakumvishe avuga ngo yego n'uwanjye aba yumva yacengera nk'ahantu ukuntu uko abavuzi bitari byo yumva nawe bimuteye isoni ariko wasanga kwaba yamusubirishiremo inshuro nyinshi icyo yashaka n'ubutabazi ariko wasanga bifite icyo bisobanura biriya bintu kuko biri kuvugwa ko uriya mugore atakibana n'umugabo we kuba batabana ntago bimuha ariko uw'abandi ushaka gusanga hari uwo basigaye babana ari we yemeye ko ari umugabo aho ngaho rero aho uribeshya cyane ntabwo bishobora kumuha uburenganzira kabone niyo yaba bimeze bite ntabwo byamuha uburenganzira bwo kwiyitirira umugabo utari uwe ahubwo ni ukuvuga ngo na wenda yabonye uburyo yenda uwo bakorana mu kazi ahuye n'ikibazo ahita yumva agize agahinda gatuma ashobora guhita asubiza vuba vuba kugira ngo ubufasha bukenewe buhite buboneka ako kanya ariko wasanga inshingano zo kuba umugabo azuzuza inde usabe ibyo se kandi wa mwana we uyu mwana ni mubi uyu mwana akundi urakijijwe umupaganure ukijijwe cyane none se inshingano ze wa ko ari inshingano z'umugabo ni ugutunga urugo sibyo ukita ku mudamu none se arita kuri uriya nuwe ntabwo ari uwe kaho kandi rero sha unjyanye kure mu bintu nazi ibyo bintu naba mbizi ubu ngubu ariko abanyarwanda muravuga we ubu wasanga n'izo abandi bose bagenda bamwirwa bamuvuga ngo baraziguze ubwo se karite jone muri majerwa mwariyo
mwarimo hari wo bayigure niwe abivuze se wayiguze niwe abivuze se ubwizo nkuma mwazikuye cha ubu nawe wasanga bakuvuga ibindi utakoze nje nta kibazo bisho dukomeza ikiganiro ndareka nagi nkubaza akabazo kamwe komereza urash abantu kuri za mukari bankumbuye hari witwa hori nitwa hori hari Banzu sobanura uryo wavuze ngo ndifi ntoya. Ntabwo nakibonye. Ariko nakubabariye. Ni ikiganiro cyarekutse. Nakubabariye. Wagarutse mu rugo umwana mu rugo. Eh. Bisho aba bakobwa bombi uwitwa ngo inurebe na mbere nagenda ugaruke. Reka mvuge Joe Twini. Nge nago mbazi. Okay, reka mvuge Joe Twini nibuzi wenda mu minsi yashize. Aba bakobwa bivugwa ko basenyewe ingo kandi batacyumvise n'abagabo babo bose se biturutse ku Isimbi TV bose se barasenye bose akagenda kandi ubuke neza ko uyu mukobwa umwe umugabo yamubujije kujya kuri social media witwe no kubikora ikiganiro undaravuga ngo hoya ariko reka nkubwire igihe cyose ufite imbaraga abantu bazakurwanya ubu maze kubona no muri societe aho tugenda yufite akantu wabonye abakurwanya babenshi abakuvuga babenshi abagusenya babenshi abashaka kukwica babenshi mbese intuza isi tubayemo hawishimira ko ndatera imbere barabyishimira rado ifite miliyoni y'abantu iriya miliyoni y'abantu ifite yakwica cyangwa ikagukiza urahe nibyo bari kumusebya se mubeshyira ngo yagiye igihe cyose ufite aho wageze umuntu azaguhimbira umuntu azagushyiraho kese umuntu azakubona ucira gufotore umuntu azakubona unaryamye uri muri siporo avuga ati byagenze ukundi ariko ntuvuge yako yagwa mwihora noneho ningeraho nciceke nako nakanzeho kwa yago nakanzeho kandi nakubwiye ko namukundiye iriya ndi mivuga ngo umugambi si uwejo ni big energy ako yaguye yaravuze ati aba bagabo muraje mubamenye ariko kuraribu yavuze ko yago tutongera kumuvuga inzanira ibibazo yavuze ko tutagomba kujya by'aba big energy ntabwo tubirimo aba big energy si ubwo bari hese araho bari sawo amagroupe ngo bakoze ntabwo ari amagroupe bakoze aya etwero ntituyabona iyo ntawayajyamo cyo ngibyo byaba bibaye ibindi bitandukanye mu buryo tumufanamo ariko yago yaravuze ati amabi yaba bagabo ndaje yose biyemeye abona gakega cyo bayashyire hanze uyu munsi karara yagarutse onje bona karara anda yanyereye ndimba ati wamunye ikintu yaje none havuga ndimbati ndimo mukurikirana mu gitondo ati yarakaye shabisho ndimbati yabagabo ati yarampfungishije ati we sabe turabizi ibintu wankurinda umugabo mugenzi wawe nca n'amafaranga atabarika yabivuze ndimbati aha rendera nawe wagize akabazo gatabanzi bawe bazamuka nk'impegere bisho bina twikomeje ikiganiro reka aho mbe marenze karakaciyemo kugira ngo mbanze nasuhuze abantu bari ahangaha ubundi uyu mukobwa cyangwa se uyu mugore abajijwe n'umugabo kujya kuri social media akomeza kuzirukankamo dore ko urugo ari ubwumvikane ubu ngo yaranasenye nta nubwo ari no mu rugo rwe amufatana n'umugabo w'abandi wagiye kumva bumva aravuze ngo uyu mugabo ni uwanjye ati uyu mugabo ni uwawe ati uyu mugabo ni uwanjye uyu mukobwa cyareka mvuge na kuyu mugore uyu mugore urashaka gusenya urugo rwa Sabe bo reka rero nkubwire kandi uko niko kuri cyambere cy'urugo rugira principe niba hari ibintu mwumvikanye birakurikizwa ariko hari igihe umugabo yakubuza gukora ikintu kandi ataguha ikindi cyo gukora igihe ataguha ikindi cyo gukora nta n'impamvu yo kubuza gukora icyo kintu boreje gato niba kubyina se ntabwo ari wo mwanzuro w'ubuzima niba akubwiye ngo ikireka tukireke aragusobanura n'impamvu yacyo ariko arakujyana no mu kindi uri bukore niba yari adafite ubushobozi bugukura muri icyo akujyana mu kindi agomba guceceka ugakora akazi sibyo
Rega kuba umugabo ntago bivuga yuko uzukansindagira ngo reka kunywa ya mazi ngo kwa ya mazi ngo aho yavomwe si habi nese wanyetse irindi vumo hagwa nyetse irindi vumo kuba yaramukuraga rero muri media kandi wazienda ko ari talent yiwe rega rero abantu bazi kuvuga udashaka kubuza kuvuga usenge wayinkuraho gute hago nange wayinkuraho cyetse ari nge wayikuyeho kuko ni nge uzi ako kasuko kamesa kuba yaranze kuyikavaho batamuhaya kandi nta ngo ngewe mubara wica kuvuga rengo yaremeye yuko umugabo aruwe uvuga ngo kuba yaremeye ko Saba ari umugabo we ko yaremeye ko ari umugabo we aho nabivuze navuze ngo yaribeshye ntabwo ari umugabo we Yari beshye ntabwo ari uwe. Umugani w'akarara bira bintu nta kintu kibyica inyuma bisho. Kewere sinyamenye ibiri inyuma. Menye ibyo nabonye. Ibiri inyuma se nabigirwa n'iki. Kandi nyiramaso yerekwa bike bindi akagira. Kare nkubwire. Ori nkubwire mu ngo wanjye. Ubwiza ukuri. Ibintu birimo Sabe kubimbaza ubungoye. Bankugoye. Ubu nokuri ko yampamagaye ubungoye. Nago rwose na mutaho twatsi habe namba icyo mbashe kukubwira cyo aho umugabo aguye utera ho twatsi ubu bakuvuga ikigepfo jo undaka kuvuga ikijyaruguru azi ku mugabo we afite akazi kandi katamworoheye gashaka kurwanywa n'abantu benshi iburi akazi kaguza n'abantu benshi kabamo ibintu byinshi kabamo intambara kabamo amagambo kabamo inzangano kabamo ishyari kabamo ibintu byinshi uriri icyo nibaza ko umugore arakize azi ko akazi k'umugabo we karimo ibyo byose ntabwo yabyumva nta nubwo yabyita kwibakira urugora atawibereho ibintu bihorera umugabo se ko basezeranye mukabo karariwe umugabo ko babyaranye umugabo ko babyaranye ari umugabo we wibaza ko arariwe nta kibazo na kimwe afite aguwe neza hari ubwo muri amwumva avuga Suni ubuzima bwabo murabushakamo iki mwaburetse Abisho ubibona nk'iyi nkuru bwa mbere bavuga ngo Sabe ngo yasimutse igipangano yarari ngara konyoka abyakiriye tubundi imbere na mbere abari we nibariza nge narababashye kuko nababajwe no kuba yavunitse nabwo babajwe no kuba yasimutse igipango ibyo ni ibintu bidafite icyo bidafiteho bihuri idaburu babazwa nuko umuntu yahuye n'ikibazo mbere yuko ujya kureba cyatewe n'iki banzu babazwe n'uyu muntu kuko no ubuzima nta yindi PS ingingo zawe uko ziri n'Imana yaziguhaye iyo basannye urundi ububabashye sibyo babazwa n'umuntu kandi n'ukuri Sabe ngewe nta kibikenzi n'umugabo numvisha yari abavuze ngo hari nibiganiro mwe mwakoze muvuga ngo navuye ngo kwisimbi ngo kubera ngo biki nibiki ngiyewe ntaho ngo navuye kwisimbi ntabwo navuyeho ibyo bintu mwagiye mutangaza ntabwo biri byo ntabwo biri byo murambeshyera nabyo nababwiye mbivugira Sabe nta kibazo na kimwe n'ubu kwisimbi nasubirayo biterwa n'akazi kanjye mba nifitiye ngira n'abanyandikira kamaze ku kintu kijyayo ngo aho ntiwashwanye ntabwo nashwanye nawe nta kibazo nagiranye nawe itonde gato nta kibazo nagiranye nawe habe namba n'uyu munsi mbikeneye namusaba ikiganiro nkajyayo anampamagaye ndamwitaba anyandikiye ndamusubiza n'ubu namweje message ya Paul sibyo rero nta kuvuga ngo yavuyeyo ngo kwa ko ngo byahenze gutya wapi nago navuyeyo arani mu rugo mfite akazi kenshi sigaye narinjiyemo kajyanye n'ibintu byo kwikorera byinshi bitandukanye ntago mpari niyizamuka niye ni kuva ni bambona ntago mbona uko babishaka nta kibazo urenge mfitanye nawe kandi mbanze mabwire ngiyewe nta kibimuziho ibibazo yahuye nabyo ngimuhaye Paul habwo nitaye ku byo bavuga abantu bazavuga uko bashaka byaba ari byo byabatari byo ni life ye n'ubuzima bwe
niwe owner w'ubuzima bwe cyane ni ifuko mu bantu bantu umuntu mutendesa kanisanzura karira washaka akagenda washaka agasura abashaka agahagara uko ashaka akicara uko ashaka akaba mu buzima bwe nk'ikiremwa cy'Imana umuntu ntiyaje ari wenyine naka abantu batangiye gukorana ahani subscribe 2 million ishobora kuza gushira shahare kangubwire rero Imana Imana niyo nkuru Musalamu ngo avuga ngo shala. Akwata bya musalamu akavuga neza. Inshallah. Inshallah. Ariko je sinzi kugakaragirayo. Karaga twumve. Inshallah. Aha uko. Uko Imana niyo nkuru. Hari igihe nyine uvaho ikaza nabandi. Ushaka kuvuga ngo Imana niyo nkuru uravuga ngo Allahu Akbar. Inshallah. Imana niyo bishaka. Imana niyo nkuru ngo baravuga. Allahu Akbar. Ibyo sinabasha kubisubiramo kuko urabizi ko nge ntabayo yego mbayo twirengera ngo bisho twirengera ngo ahubwo abantu bumvishe Sabe n'abantu bumvishe ko ko waravuye kwa Sabari cy'umushaka kwa mwarapfuye bumvishe ko nta gihari umucyo kandi ibinatopini n'uburwayi bwa Sabe ahubwo arwara ubukira n'ukuri ku Imana ngenda namusengera Imana imuhe kumworohereza Imana mbese muri make Imana igiye kutabiha amabuye ashano yamukuye Abo ntabwo ufite ukuri buze kwataka. Bamorasi kinagize. Kuvugiye Sabe. None se ni ngombwa ko igitekerezo kiri mu wundi aricyo nange ngira gende umuntu mukuru. Ndi umuntu mukuru mfite kuvuga uko nshaka. Hari ibihe akomwa reka nkubwire. Umuntu nabona hari icyo apfa nundi ntabwo aricyo ngiye mpfa nundi. Sibyo duhora. Ayo ya. Kandi kuba uyu munsi Shaka kukubona yenda uvunura ururabo. Simwe konza ku amafaranga. N'amafaranga. Ntabwo ari ngombwa konza ngo mvuge ngo uri yavunye ururabo. Oya ntabwo biri ngombwa. Ntabwo biri ngombwa. Si ngombwa kugenda mu buzima bw'umuntu. Erega buriya yashatse yanaza akarega. Yarega ndese. Aha. Ntawe yarega. Ibyabaye se ntibihari. Si byabaye. Ibyo byabaye mwa mwumva. Ariko ngo mujye muza mwirwe mubivuga. Bisha twirengera ngo twikomereze ikiganiro. Sawa. Mu minsi yashize twabonye hari umwe nawe mu babyeyi bakoreye ku isimbi. Ubundi kujya ku bantu bakoreye ku isimbi gusa witwa Pastor Mutesi yagize atya aravuga ati ari ngwe yo gatuti kugurwa impite no kunumva nimereye. Ntabwo nzongera kuvuga ivuga butumwa mbaye ndi hagaritse giye kwivuza. Umva kiriya kiganiro Mutesi yakoze nera message yatanze avuga ko abayihagaritse ivuga butumwa giye kwivuza. Wabyakiriye ute? No kumusengera. Kumusengera n'abakunzi be bakamutera inkunga kuko afite ibiganiro byinshi yagiye atanga bitandukanye kandi bifite abo byafashije buriya hari abo biba byarasannye mutima bamutera inkunga mu bifatika bamusengere tumwifurije kugira ngo ubwo burwayi avuga bukomeye nta gikomeye imbere y'Imana yego Imana nta kitakora Imana nta kidashoboye izamurengera naho muri abenshi bati Pastor Mutesi na Sabe barwariye mu gihe kimwe bishobora kuba umuntu wabaroze ari umwe none se harimo n'uburozi kandi harimo da ariko abanyarwanda ikibaye cyose n'uburozi amarozi yabaye amarozi muri iyi mihanda muri iyi mihanda impamvu ni ukubera ko haba harimo amashyari menshi ibintu n'ibyitwa indwara bikaba yenda amarozi ariko ntabwo kuvuga ngo Mutesi ngo na Sabe barwariye rimwe hari n'abari Faisal bandi barwaye hari abari CHK barwaye hari abantu benshi barwariye no mu ngo abo bose se bo ko barwaye umubiri ni umubiri nta kuvaho kanaka yarwaye ngo n'undi yarwaye hari n'abandi barwaye nabo barembye nabo barembye hanyuma rero dore tujya kugana ku musozo w'ikiganiro nkibarize kano kabazo wakire gute kubona inzahuke zarirwa mu rugo kwa pasta ahubwo se uriya mudamu ko yari yaratenze ahubwo uyo munambaza kuri ibyo ngibyo ahubwo uyo munambaza kuri ibyo usugiye kwirengagiza se umuntu wa mu muryango birukana abana none se ugiye kwirengagiza ikiganiro twakoze teo akimara ko kwitaba imana akimara kwitaba imana naravuze ngo uriya mudamu niba ashaka kubaka bigakomera niba ashaka kubuzima bwe butazajya hanze niba ashaka iterambere nakureba ari abagabo mu rugo kuko bariya ntabwo ari abantu n'ukuri narabivuze nda abantu bagira ngo hari icyo mpfa nabo bariya ni abana bafashijwe
n'abana bafashijwe mu gihe cyo gufashwa ariko se umuntu afite imyaka 20 n'ingahe 30 28 40 ngo urafasha uwo muntu ahubwo nuwo kugufasha wowe nuwo kumenya ati cyaje yamfashije binange nasoka age gukora nange azamfasha sibyo ubuse uri ya mama umupfakazi yarafata bari abantu bose abashyire mu rugo ngo arabafasha bivuga ngo umugabo we ni waruza uburyire organization afite ikurira inkunga none niba umugabo atagihari azaho yakuraga inkunga z'abana azu buryo yavugaga ururimi rusa n'urwabo azu buryo buri rugo rurimo umugabo rumenya n'uburyo rwankatira ibintu sibyo bari abagabo bangana kuri ahubwo se njyana navuze abagabo bangana kuri barirana n'abana bato gute reka ntago bibaho ntago ari basaza babo ntago bavukanye gufata utwana twa duto wabyaye ukaturirana n'abagabo bakuru bavuye imihanda imihanda byo sinabivuga ko iyo umwana yaje mu rugo afata umuco wo mu rugo ariko kuba baragiye rwose nta kibazo ntibamutere n'amabuye ntibanabimwangire byari ngombwa n'ese undi bari gusazira hariya uwo twabonye waje gukora ikiganiro yaravuze ati Asia ikintu cyatobaje twirukanye mu nzu twubatse niho bayubatse cyo gihe hakora icyangombwa cy'umutungo UPI nanese bisho namaze ntago bibuka basangira ubugari na Theogene ngana gutya bari kugira ariko icyo gihe Theo yari ahari nyine ubwo nawe yabishyuraga amashuri akabagaburira nkunga zarazaga bakishyurwa amashuri bakagaburirwa bakabaho ibirenze kuri ibyo rero iyo nzu bubatse niba rero niba handitse izina ryabo surucabana Ego cyabuze cyondo abapeti babaga bikoreye bisho bakikora bakijyana kwande bakijyanaga kwande ya inzahuge ayiwe bana ese n'icyo kirimo rihanzu ni abana ba Theogene ariko bisho ari kintu abantu bakomeje kwirengagiza ku munsi tujya gushyingura aho Theogene tujya ku joro rya nyuma ry'ikiriro ryabereye kuri ADPR hano nkuru mu mujyi nimba bahibuka ADPR yavuze ko inzahuke zitazaza imizasokomeza kuzisigasira none maginga ya kuzisigasira ahubwo ziranazimye ADPR nta makosa ifite ADPR niyo yabivuze se babyivugiye abashumba mabanje se bakajya kuvuza ntuza uriya muvuga butumwa wa ADPR TCA ko ari wavuze ubutumwa agahanura akaba umwana witoro wanje akama amafaranga akagenda nko mu Buhinde akivuza cyangwa se base sibyo ndumva ari ukomeye cyane kurenza izo nzahuke akobisho nabo bakabafashe nk'abantu babemereye kubafasha n'ese wa ADPR se yafashije banga ati organization ya muzehe ntizazima tuzakomeza tuyigendemo yenda bayirimo ko ntabizi se nibiriho cyahita kirimo n'abantu umusigaye no mu rugo ano musigaye subwo bazaba barateranya amada barashize no guterana amada se byajemo nabyo ariko se bamwe bati ni musaza basura ateye amada bande bati ni kiriya kuba mutari mukiteguye ko kizabaho yaba mwari muri abana hagushaho fata abahungu bangana kuriya ngo babanishe n'abakobwa mu rugo rumwe bare ku isahani imwe batavukanye batakuranye ngo uwumve ko icyo kibazo kitazabaho utese kitabaho abagabo bangana kuriya n'abakobwa mu rugo n'ibindi azaravutse nuwo musaza uwo mudamu niba ari mu rugo akaba muri abo bana b'abakobwa ntabwo ari se si musaza wabo ntacyo bapfana nayo kuzibatera zibatera kamaje kubyaramo kabiri ahubwo se ubwo ngubwo ngiye ndumva abo bana barakore ahubwo ndumva barakorewe n'ihohoterwa abo bana kandi nk'umukobwa arandagaye ahubwo baba barakorewe n'ihohoterwa niba harabayeho kuba musaza umugore yarateye inda abo bana kandi bitwa ko barerwa nk'abana sibyo bashobora kuba noneho ubwo yabarayibateye yitwaje icyari cyo mu rugo ibyo noneho ahubwo naribu yabizamo baramutse bareze baramutse bareze abana bafite imyaka ingahe y'ubukure barayifite simbizi kuko ntago ndashaka kujya kuri tere munsi ejo ni kuwa kabiri gatatu ndashaka kwiyongoza nkajya nako ndashaka kujya kuri tere hano aho bita ijabana bambwiye batuye
hajya kureba umwana w'umukobwa nawo gasantere bavuga ko uramutsurera abana mu rugo kandi bakagaruka akaba ari karakuryo kuguru akaba akavubi akaba ariho bahurira n'ico kibazo kandi kikitwa ngo niciye wawe mu nzu abo bana babakobwa yaba ari ikibazo gikomeye cyane aba ari ikibazo gikomeye cyane bisho tugana ku musozo niki ushobora kubwira abantu bakurikiye kino kiganiro ndetse by'umwihariko niki wabwira abakunzi b'inzawe cyangwa abakunzi ba Pastor Mutesi n'abakunzi ba Sabio Isimbi TV ndetse n'abakunzi ba Joe Twin by'umwihariko bo Mutesi we nabivuze ni bamuhotera inkunga bamusengere mu buryo bufatika n'ubw'amasengesho kandi Imani muherekeze kandi zabane nawe. Yego. Sabe nawe tugomba kumusengera abakunzi we ni bamusengere. Bamwifuriza ibyiza. Sabe yakoze ibintu byinshi byiza. Nge ndabizi bitandukanye. Hari byo twagiye tujyanamo. Hari nabyo nagiye mbona hirya no hino. Nawe tugomba kumusengera kandi tukamwifuriza gukira. Rero no kuvuga ngo bariya abana kinini gikini. Nabana bari aba Joe Twin bo ntago nta kintu mbavugaho hanyuma madama Sia nabano bana bari kumujujuba arabo nta kintu mbavugaho abari abana bo ni bamenye ko uyu muntu akuze n'ubusanzwe ava mu rugo iyo umwana wamubyaye waranamubyaye ukamurira iyo ukuze uva mu rugo ubwo rero niwe ari organization ibifite igihe igomba gucutsa abana bakava muri wa mushinga bakavamo ari nukuvuga ubwo kwitwa organization egare ko ifite n'ibyangombwa rega no sidafite ibyangombwa ibikorite ibyo ni ibintu biba bidashoboka nibifite ibyangombwa hariho igihe bari abana bagomba gufashirizwa n'igihe bagomba gusohokera muri organization bivuga rero ni barebe amategeko ya organization yabo agenga umuryango nibabona hari aho itegeko ribahungabanyije bagende bitabaze ubuyobozi ariko nibe nta byangombwa bafite bya organization byavuye muri RGB aho nta ngingo ibarengera yo kubasohora muri organization kuko nubundi ubwo ntiyaririho.